ibyo tugiye gukora byose. Ibyo tugiye gukora byose mwibuke ko turabikora twihuta, ikizamini cya nyuma tugomba kugitsinda. Siko bimeze? Turabikora twihuta kugira ngo tubone umwanya wo kwiga. Oya, tugomba kubona umwanya wo kwiga byanze bikunze. Bo, ntabwo nabonye umwanya kugira ngo mbaho ubuhamya, kubera ko njye ntanga ubuhamya nkurikije uko amasomo yaje ameze. Yoro ntabonye amasomo anganisha ku buhamya, ntabwo ntanga ubuhamya. Ariko mfite ubuhamya bwinshi nabaha, ubuhamya bw'umunota umwe rero. Dore ukuntu nabaye padiri rero. Navuze umunota umwe. Rumba. Imamu mbahaye vuba no kugira ngo nimugera hanze muzibuke ko harimo benshi bashobora kuba abakozi b'Imana. Twe twabyirutse mu bihe bigoye, urumva njye nko kwiga kwanjye kose nize mu bihe by'intambara ndetse na Jenoside yakorewe Abatutsi, ibyo byose cyagenda ndi mu ishuri, byose byabaye ndeba guhunga mukagaruka mukava mu ishuri, ibintu byanyu bakabitwika bakagira bate no. Ariko icyo nakuyemo ni kimwe, nabonye ko abantu bakeneye kwigishwa urukundo. Icyo nicyo cyansunikiye kuba padiri, nta kindi. Abantu bakeneye kwigishwa urukundo. Ubwo rero buri wese hari ukuntu agenda, ibyo byari igihe cyacu. Ubu namwe hari urugamba turi kureba, buri wese hari uko ari kubibona. Ariko ikiri cyo, kuba umukozi w'Imana ntabwo ari ukuba padiri gusa. Kuba umukristu nyawe nabyo ni ukuba umukozi w'Imana. Ubwo abavuye hano, abasigaye, abagize gute, uko kumva ko tugomba guharanira amahoro, nta terambere. Buriya hari ibintu byinshi abantu b'Abanyarwanda bageze ariko bigasenyuka kubera nta mahoro. Nta terambere, nta mahoro. Nta mahoro, nta rukundo. Nta rukundo rwavugwa hatari abo kurwigisha. Muhaguruke dusoze. Ni misa tugiye ahangaha, tugiye kuzirikana rero amasomo akomeye, ndetse muri aya masomo akomeye uyu munsi ndashaka kuyabahamo umurage. Aho muzajya hose, mwajya muri groupe officielle, mwajya muri Saint Louis, mwajya ariko reka mbarangire, izaza birashoboka kuva. Birashoboka kuva hano ugasaba mu iseminari, mbaye mbarangiye, sibyo? Ndo muzarebe iseminari, nusanga ufite amanota meza uzashake kontakite za seminari izaza wisabireyo, sibyo? Mfite abasimbura mu myaka itanu, nzaba mfite abasimbura hano benshi. Ariko mwagiye munigisha neza, si rwose ndabifurije. Senior 6 sebo. Ariko senior 6 uyu mwaka tuzabure n'agaseminari na kamwe ra. Ko nabatumye nkababura se bite byaha. Chris yaza kuzwe? Okay. The doors are open for you. Rwose ababyifuza birashoboka. Ariko byashoboka byagira, mumenye ngo ni ubutumwa buto, ubutumwa butoroshye. Ubuhamya ngiye kubaha ni muri iki gitabo cya Yeremiya, umutwe wa 28, umurongo wa 1 kugera ku wa 17. Ni ubuhamya bukomeye mugomba kumenya nk'abashaka kuba abakozi b'Imana. Ntabwo ibintu byoroshye, ariko bigashishikaza umuntu wumva akunze igihugu cye
umuntu wumva akunze umuryango we umuntu wumva ko ari umwigisha wa Kristo ubu ni ubuhamya bugomba kumutera ishyaka niyo mpamvu mubwiye ngo ndabibahamo umurage n'ubutumwa ivanjiliyo rero ya Yesu ni umutwa Matayo umutwa 14 umurongo wa 13 kugera kwa 21 twereka ko kurikira Yesu birashoboka nubwo bikomeye wenda kugira ngo ntatinda cyane kandi dufite nakaka kandi nababwiye ka kunsi gakuru ariko undi ko aya masomo yarakwiye gufata nk'isaha yose ubundi Kristo Yesu akozwe mujye kwiga biology senior 6 ejo mufite iki bo Jesu dushatse twasigarana abaturazi mu bagenda mwe tugasigarana nta kibazo sibyo oya babacura ariko babacura Kristo Yesu akozwe nshaka kujya duhere kuri umurongo wa 15 ngo umuhanuzi Yeremiya niko kubwira Ananiya ati Ananiya tega amatwi wumve Uhoraho ntiyakohereje ni wowe utuma uyu muryango wiringira ibi nyoma niyo mpamvu Uhoraho avuza atya ngiye kuguca ku isi uyu mwaka uzapfa kuko watoje imbaga kugomera Uhoraho ngo nuko muhanuzi Ananiya apfa mu kwezi kwa 7 kuwo mwaka muzaho byaturutse niba mwumvise neza buriya muri isi yacu dufite ikibazo hari abantu biyita ngo ni abakozi b'Imana aribo koko hari n'abandi babyitirira bari gucungana n'inyungu zabo icyo nabatumye muzaba abakozi b'Imana bazima ndanabahamagarira hahandi nababwiye ariko muzajyanwa no kuba abakozi b'Imana bazima muti byagenze gute rero umuhanuzi Hananiya yarahagurutse hari ku ngoma ngo umwami Sedekiya nibwo yarakima ingoma umwami Sedekiya rero umwami wa Yuda ngo amaze kwima ubwo hari mu kwezi kwa gatanu ku mwaka wa 4 umuhanuzi Hananiya mwene Azuru ukomoka Igibeoni abwirira mu ngoro y'Uhoraho yari no mu ngoro mu maso y'abahereza bitamba abantu bateranye abasaserdoti bateranye na rubanda bose ubwo n'abanyeshuri ntabwo bari babuzemo Uhoraho ubwo ni Ananiya utangiye guhanura Uhoraho umugabo w'ingabo Imana ya Isiraheli avuza atya nciye uburetwa bw'umwami Babiloni kubera ko bari barakoronijwe na ba bari barajyanywe bunyago we rero atangira guhanurira igihugu ko guhera ubu umwami wa Babiloni agiye kubareka bakajya ibikoresho yari yarasahuye mu ngoro ku Banyayisiraheli ingoro cyari ikintu gikomeye cyane sinzi uburyo twabigereranya nabyo ubu ngubu noneho umwami umuhanuzi Yeremiya
Kristo Yesu akuzwe. Noneho rero Ananiya aratangira arahanura yizeza umuryango w'Imana igihugu cya Israheli ko bagiye kubona amahoro. Ndetse mu myaka ibiri, ndetse yavuze n'igihe mu myaka ibiri ibyo byose bizaba byarangiye. Ariko mwibuke ngo nibwo umwami Sedekiya yari amaze kwima ingo, hari ukuntu bajyaga mu ngoro bakabasabira, bagasabira abami, bagasabira iki byose. Murumva ikintu Ananiya ari gutagetinga, yashakaga kugira ngo umwami wimye amurebe neza. Atangira kuvuga ngo ku ngoma yawe hazaba amahoro, uwimye uri umunyamahoro n'ibiki byose, ariko abe abishye. Impamvu yabeshaga nuko byanze bikunze ntabwo amahoro yizana. Uriya muri iminsi dufite abahanuzi b'ibinyoma bajya mu rusengero bagatangira bakavuga ngo dufite amahoro, dufite ubukire, dufite iki, ngo Imana yasezeranije abakobwa bose bagiye kubona abagabo beza, mwese mugiye kuzajya muri Amerika. Abantu ntabwo bari kwiga neza, warangiza ukabeshya ngo bagiye kujya muri Amerika. Bose mwese mugiye kujya muri niyo mwajyo mugiye kuba abagaragu, ntabwo mwajyo mugiye gukiza igihugu. Mutekereza ko abajya muri Amerika bose bagenda bagiye kwiga se? Muri iminsi muzabona abantu benshi bari kubabwira ngo hari ngo nshobora kujyana muri Amerika, nshobora kugira gute. Be attention, ugerayo ukifuza n'impamvu wagiyeyo. Kuba abagaragu uruziki bari kuba abagaragu gusa. Bashiki bacu mwaragowe, hari n'ibihungu bisigaye byaragowe. Ubwo rero ukagenda ugira ngo ni amahoro koko, ngo n'ubundi bari barabimpanuriye ko ngiye kuzajya muri Amerika, wajyayo ugasanga uretse no kuba umucakara wabaye umugore w'abantu utazi, ku gahato utazi, ugashaka n'icyagusubiza kujya kurya bya bijumba byo mu rutoki wacu kabibura muri toni. Yeremiya rero arabyumvira ati sigaho kubeshya. Mwumvise hano umuhanuzi Yeremiya niko kumubwira, kubwira Hananiya ati Hananiya tega amatwi, Uhoraho ntiyakohereje, ni wowe ubwawe witumye antregiyumi, utuma umuryango wiringira ibinyoma. Muri icyo gihe impamvu Yeremiya yamunyomoje hari imbere ahangaha ku rutambiro. Impamvu Yeremiya yamunyomoje ni iyihe rero? Hari ibimenyetso bishobora kutwereka ko koko igihugu kizatera imbere. Hari ibimenyetso bishobora kutwereka ko amahoro turi guhanurirwa, iterambere turi guhanurirwa rihari. Nicyo Yeremiya yahise avuga ati reka kubeshya abantu, reka kubeshya umuryango w'Imana. Nta bumwe bafite, buri muryango wacitsemo kabiri, none uri kubabeshya ngo uburetwa bugiye kuvaho. Bwavaho gute badashoboye gushyira hamwe ngo baburwanye? Bishoboka bite? Muri iyi minsi hari abantu bari gushyira abantu mu munyenga, bakiringira ibintu bidashoboka, bakabaho muri icyo kinyoma gusa, aho batababwiye ati dore dufite ikibazo, muze dushyire hamwe dushake umuti w'icyo kibazo. Aho baravuga ngo nta kibazo dufite. Noneho mutekereze abakozi b'Imana bose bari guterana amagambo kuri altari, muri kumva mukurura ku gasene, muri abakristu mwicariye aho, n'abakozi b'Imana batangiye guterana amagambo, muri kukurura ku gasene, muri kukumva se, mwashyigikira nde mukarekane? Ari Ananiya na Yeremiya mwari gushyigikirana, mwari gushyigikirana. Ananiya ubwe ngo mwese mugiye kuba abazungu. Njye nashyigikira Yeremiya da, ibintu bigomba kuvugwa uko biri. Kubabeshya ngo ugiye kuba abazungu se atari byo, bimaze iki? Kristo Yesu yavuzwe, ubutumwa dufite ni muzamenye ko mu bakozi b'Imana harimo abanyabinyoma. Mukure mushaka kuba abakozi b'Imana nyabo, babona ikibazo bagashaka kugihandoringa. Nibwo butumwa mbahaye.
kandi mu miryango yacu ibibazo birimo, muri sosiyete yacu ibibazo birimo. Buriya ibihugu muzabona bitera imbere, umuryango muzabona utera imbere, nuko uzaba waravutsemo umuntu w'ingirakamaro, uzi gushishoza, uzi kureba ibipfa n'ibi. Nawe watangiye kwikungwakazwa ngo ndavuga neza kugira ngo bazagire icyo bama, ndavuga neza kugira bazagire icyo banshinga, ndavuga neza kugira ngo nzabone amafaranga, ndavuga neza kugira ngo. Kristo Yesu akuzwe. Ubutumwa tuvanye hano kuri uyu munsi ni ukuba abantu b'abagabo, abantu bareba ikibazo bakagihanduringa uko kimeze, nta binyoma, nta kwikundwakazwa. Ubutumwa burakomeye, kabone naho wahangana ariko uhanganira uku ukuri. Ikinyoma bavandimwe, muve hano muzi ikinyoma tugomba kugihashya mu izina ry'Imana, kuko ubwawe ntiwabishobora. Niba wumva uri mu Mana, ukunda abantu, ukunda igihugu cyawe, ukunda umuryango wawe, izina ry'Imana, ukuri kw'Imana ntikugabanyorwe ubireba, kuko haba hapfuye byinshi. Reka turekere aha rero, ibindi turabicumbura turi hahandi, sibyo? Kubera ko nawe utangiye kwigisha, turaguha ijambo ugeze hahandi nyine. Uretse kwigisha ntugira ahandi, turaguha ijambo. Mwumvise uyu munsi ko bavuze kuri Yohani Batista. Yohani Batista yabonye Herode atwaye umugore wa murumuna we Filipo, aravuga ati ibi ntabwo bikwiye, dukeneye abantu b'abagabo nk'abo, ibi ntabwo bikwiye, ntabwo bikwiye. Yohani Batista rero na Yeremiya batubere ishyaka, kugira ishyaka ry'ukuri. Ntabwo umuntu kubera ko aritwaje ngo ni umwami, ariko uziko Filipo yari akiriho, uziko yatwaye umugore we kandi akiriho, umugabo akiriho. Mbega kaga ko n'abagore baragwira kabisa, ariko yari umwami. Ninde utakunda ko umwami kazi, ninde utaba avuga ati kariya kagabo kanjye ntacyo kamaze, none nabengutswe n'umwami, none mwizize. Kristo Yesu akuzwe. Hari abantu ariko uziko nacyo ari ikinyoma, kureka umugabo wawe isezerano ugafata umugabo w'abandi ngo nuko afite amafaranga. Se ko nta n'imyaka ijana uzayamaze, uzayarya kugeza ryari? Nta myaka ijana. Nagumana agakene kanjye, hari umuhanzi nakundaga, agakecuru kanjye, akagabo kanjye nako tuzakagira, agasaza kanjye kandekere, niyo kaba ari agakene kandekere. Nabyo kwiruka ku bya mirenge ku ntenyo. Rero dufite ubutumwa bukomeye, ariko nzi ko muri mwe hazabamo intwari zo kurwanira ukuri, zo kurwanira kuba abakozi b'Imana, zo kuba abakozi b'Imana bazima. Imana ibahugisha kandi bakomeze ku murimo wayo. Nyagasani Yesu nabane namwe.